Mwana, Hako sina se, moto. Ubundi ako gahinda wakimaze ukajya gukora revenge. Revenge? Ukajya kwemeza umuntu. Kambanze nkubwire inkuru neza utanyuze. Ufite amaguru yose, njye nazunguza n'imbago, ntibishoboka. Utayifite. Nafite imbago nakwemera nkakambakamba, ariko nta muntu wantwara, baby. Noneho kugira ngo nkwereke ko ntari imbwa n'undi munsi utazamenyera, tujye kukareba aka kanya. Niyo mpamvu nanjye kugira ngo nkugumane niryo sezerano nihaye. Hariya ndebara bariya sibo kiriya kintu cy'umutuku, si ka gahungu wambwiraga mbona? Iriya ngegeri izagendaho kugeza ryari? Ariko sha afite amatwi. Urabona ubutwi nk'ubw'imbeba. Byarakaye, arakugere ka gasore araguhitana. Usa nkaho kaje kumara. Inda uri kuvuga umuhitana. Si wowe ugiye gukora revenge? Jewe? Si wowe ugiye guhitana Jewe umuntu? nigeze mvuga ngewe byo gukoma umuntu? Cyangwa nzana inka uzihungure n'icyo ushaka. Tuzamutse utambwira ngo ugiye gukoma umuntu. Namwe mundebe, reka guteranya abantu, ibintu byo gukoma hari ibyo ngiye nigeze. Mwana, njye n'ukuntu wikangataga sa nawe nta bugabo bwawe. Se uri imbwa, nta kigenda rwose. Neza uramenyera, ubundi nge nanakamanyura, tuzahura umunsi umwe meze neza. Kubita umuntu. Run.